Hello, ladies and gentlemen. We can, Reka twongere and tubahe we ikaze will. cyane, tubifuriza gukomeza kugira ibihe byiza cyane We can, aho and muri we mu nce will. zitandukanye z'isi yose, yaba muri Amerika, Europe, Asia ndetse no muri Afurika muri rusange. Uyu munsi tugiye kubagezaho inkuru y'umugabo cyangwa se icyamamare ufite ubwenegihugu bubiri, aribwo Amerika ndetse na Senegal. Uwo nta wundi, bamwita Akon, akaba ari umugabo umaze kubaka izina rikomeye cyane, yaba mu buhanzi ndetse no mu bushoramari. Kugeza kuri uyu mwanya, Akon ntabwo ari kwishimira ibyo umuhungu we Mohamed, imyitwarire ye. Birababaje, bivugwa ko Akon yahagaritse guha umuhungu we Mohamed amafaranga y'ifatizo, ariyo bita allowance, kubera ko yakomeje kwitwara nk'umukobwa. Akon yavuze ko ari umugabo kandi agomba kujya gukora akishakira ubuzima. Ibyo byose biterwa n'uko atigeze ahura n'ibibazo cyangwa ngo ubuzima bugoye. Mohamed amara igihe kinini cyane yisiga makeup ku maso kandi akambara imyenda isa n'iy'abakobwa cyane. Bivugwa ko Akon atabyishimiye kandi yemera ko iyo aza kuba yaravukiye muri Afurika atari kumera atyo. Isomo: mujyane Mohamed mu biruhuko muri Afurika. Ni ukuvuga ngo ikintu gihari ubu ngubu, umuhungu wa Akon, ariwe uwo nguwo murabona ko aho abona abana icyenda, Akon yari kugaragaza abana be, ariko Mohamed ni uwo nguwo muri kureba. Bivuze ko rero afite imyitwarire y'abakobwa cyane cyane, bya bindi bavuga ngo homosexuality cyangwa se by'ubupede. Akon rero, aho bigeze ubu ngubu, kuba yafasha uyu muhungu we Mohamed akaba yabihagaritse kubera ko imyitwarire ye itari kumunyura habe na gatoya. Urabona n'uwo hirya, mushiki we yari yagize anniversaire, hanyuma bari bicaranye ari batatu, yaba Akon na mushiki we ndetse na Mohamed. Urabona n'uwo nguwo muri écouteurs wicaye ufite ibituta, dore n'uriya wo hirya ufite teinture y'umutuku. Mohamed rero akaba ari we musore w'imfura ya Akon mu bana icyenda bose. Iyo foto muri kubona aho ngaho, Akon yari yicaranye nawe aho ngaho, ni kuri anniversaire ya mushiki wa Mohamed. Aho ngaho iyo foto ni abana icyenda bose ba Akon, harimo n'abo yadopse. Ni ukuvuga ngo rero ibintu bijyanye n'ubupede cyangwa se n'ibintu bijyanye n'abaryama bahuje ibitsina bimaze kugera ku rundi rwego, ariko noneho Akon ku ruhande rwe ntabwo abishyigikiye ku muhungu we cyane, dore ko yahagaritse n'amafaranga yajyaga amuha buri kwezi bitamushimishije cyane. Mu minsi ishize Akon n'ubundi yigeze kubigarukaho, avuga ati: "Uyu muhungu wanjye rwose, niyo mpamvu ababyeyi bo muri Afurika ari bo babyeyi barera neza. Uyu mwana kuba naramubyariye muri Amerika bigahurirana n'akazi kenshi nabaga mfite, bigatuma ntabasha kuba namukurikirana, aribyo byamuviriyemo kwigira nk'umukobwa kandi We ari umugabo." can, Reka tubashimire and we cyane. will. Iyi ni Black TV 50, mukomeze We mudukurikirane. can, and we Turabakunda will. cyane, nakagaruka.